Bobo, ni izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware, wazutse ni Yesu. Niko mwa, urazutse se? Urazutse? Ko nanjye muri iyi minsi mfite appétit. Nawe urashaka kubyibuha? Nanjye nshaka kubyibuha. Aha wanakubwira Iwacu mu cyaro turaho. Mu cyaro imvura karagwa nta kibazo. Haraguye pe. Bobo. Sitani wawe yaje. Bobo, Bobo niwe uta sitani se? Nose ni iki? Ntabwo ari Bobo, ari sitani. Ariko mushobora kuba iwanyu baratanze uriya mwana. Oya, ahubwo wagira ngo waravangiwe, umwana wanjye niwe uta sitani. Tanzaye ko mfite umushitsi uraza kunsura, ko mfite abashitsi mu kanya. Ajya gukingura wasanga aje, dore yadutesheje umutwe. Afungura umwana w'abandi. Haleluya. Mama, ngwino urebe, ngwino urebe umuhungu wawe, ngwino urebe. Ha! Ntunkoreho, ntunkoreho, no mu nzu wanjye ntabwo uyinjiramo wa ntura. Ubundi Kigali ko nayikandagiyemo, ubundi Kigali ubahe? Tubwire, ubahe, ubahe muri Kigali? Ntahazi. Ubu tuvugana saa izi ngizi sigaye narubatse iryiriya za Rusororo. Watewe. Rero. Meza bro. Urakomeye? Meza neza. Uri mu kazi se? Mvuye mu kazi shana, ngo nzanire amazi yo kunywa. Nzanire byatari. Urimo urareba ba Trump? Ndareba uyu mugabo byaba arimo nawe. Nzanire amazi mwe tundananiye. Hari ubwo bwaba ari bwo bwa nyuma ubonanye n'umuvandimwe, hari ubwo bwaba ari bwo bwa nyuma ubonanye n'inshuti yawe magara taratandukana. Eh, urimo urareba ba Trump? Ntukamurebe uriya mugabo. Nzanire amazi yo kunywa pe. None se bro, ko hari ka kantu kawe ukunda? Nzanira sha, nzanira ntimenereye. Hanze nkurebere. Mfite icyaka gikaze, nzanira ninywere. Ubwo yapfuye atihanye amaso. Shayo, akazi ari hatari. Ihangane bro. Ya. Ntabwo biba byoroshye. Ugihumeka umwuka w'abazima muburira kibasha kwiha. Babasha n'iri zuba. Sha, ndagashobora. Ndagashobora, ndagashobora. Iriya muzehe yararwaye. Yego se. Eh, Ariko bro, tuzajya kubasura pe. ararwaye Ndabakumbuye. kabisa. None se ntabwo watetse? Ndatetse. Atetse? None se mukecuru ari hehe? Mukecuru ari n'ahandi ku irembo. Yego. Cyane irava rwose. Ariko nawe inzara yawe rero. Ese abantu banini wagira ngo ntidusonza nabi? Muba mwareka mubyibuhe, muba mwanariye. Wamubwiye amagambo mukomeza. Sha, igikapu kiba kirimo ubusa. Mubyibuha mwariye, njya ndeba ibiryo urya n'ibyo natwe turya njye bikanancanga. None se- Ariyo mpamvu tutabyibuha. Ahaha, ha, ntawe naryamiye. Njyewe impamvu nabyibuha ni uko njye uba wabitetse, ndateka Ntawe naryamiye ahubwo. ahabwa umwuka. Imana ishimwe kuba akadivayi mwarakaretse. Twaraguhariye, gera ugabanye n'ibiro rega. Reka, reka reka nirire, Yesu aracagabura. Ah, yewe. Aracagabura rwose. None se ko nta bamame bashoboye kuduhigira abantu, kuko nanjye munshakira akazi, kuko nanjye muri iyi minsi mfite appétit. Nawe urashaka kubyibuha? Nanjye nshaka kubyibuha. Ahaha, wanakubwira iki? Allo, Yesu nashimwe. Urinde ko ntakumenye? Bobo, mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware, wazutse ni Yesu. Niko mwa, urazutse se? Urazutse? Yego, abacu. Yewe, reka mbwire bano yuko ugiye kuza. Uragira hano usanga hapi? Ego Yesu, ariko Satani arakora koko. Ese ni Imana ibikoze cyangwa ari Satani ukunterereye? Reka mbwire bene nyoko bagutegurire. Simon, kugenda imbere, mwana wawe. Munshakire n'akazi ahubwo. Ntabwo nzongera kwiheba. Ahubwo se ubu se umukecuru mwumvise? Umukecuru niwe ari na tante ku irembo. Ubu rero Mwana wanjye. Reka yaba ari ku irembo, gira ngo ujye kureba inkono da, njye ndashonje rwose, ugenda. Ntabwo biba byoroshye nyine, akazi biba bitoroshye. Niko si we? Kujya Ora. Wavuye mu kazi ryari? Nibwo nyiza. Witangira mukobwa. Byiza mame. Si utambwiye se ko waje? Naje nyine, mbararada nyihera kanoza ndinywera nta. Ndabona ugasoma. None se nta nkuru mufite, nta makuru na make mufite muri mwebwe muri abasore? Amakuru y'ibisiga? Ameze ate se kandi? Aho bagiye kuza. Avuye he? Ni bya bihuha bya buri munsi. Watangiye. Buri munsi avuga ngo araje, araje, cecekera. Uratangiye. Avuye he? Azaza kwenda iki se? Uratangiye. Azaza kwenda iki? Niko mukobwa, gana mu gikoni. Ukora iki se ko? Teka icyo nimugoroba ngo umuntu arararamo. Nahaha, ahubwo mama, mwagiye mureka gukabya. Ubwo umuntu ajya gutunganyiriza umuntu atarareba, ni ubwa mbere mutunganyirije. Ariko se ukora neza kuko asize bakurikiranye burundu koko? Ubwo kuva avuye i Kigali, Ubwo nawe urumva nawe ugiye Umusaza ngo twe turacyari abana. kubuza amahoro. Wikanzu uwo bwami bukomeza gukura ameze. Nahaha, ako tugenda, ako tugenda, ndabizi. Ndabizi, ndabizi, reka tugende, ndabizi. Ubwo yabaye umukire nyine, ubwo ngubwo. Nanzengereza nanjye. Ndakuzi, ndakuzi, ntabwo woroshye mukobwa. Nzamuzengereza nawe. Ndakuzi, ntabwo woroshye. Uzi ko twabaza inkuru ziriya mu cyaro, nkajya kuvuga ko wa mwana agiye kuza. Yewe, wa mwana wuhe? Wa wundi uzi wari ikiraro nitwa Bobo, amaze igihe amamagara buri munsi ngo ndaza, ndaza, tugategura, ndaza. Ubundi aravuze ngo ageze hafi hano, ngo ageze kujya hano mu rugo. Yewe, reka akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu, Mana. Ubwo jomba wari uva hano umaze kumubona. Eh, ndahategereza. Reka ngo abana banjye bose barabatanze, kuko baramutanze pe. Cyane icyigisho, ntabwo bamutanze, ni ukugira ngo nawe azabone ubuhamya. Ese ubu Azatange ntiyiba? ubuhamya. Ubu ntiyibye i Kigali akabazungurusha? Kugenda se ni ukuvuga ngo ni ukwiba, ahubwo avuga ngo yagiye mu ishuri. Umuntu ajya mu masengesho hose mutamwikifuza. Mubona disi muheruka kera, ariko Mana. Imyaka ni myinshi ishize. Mama gani gutanga wara utubuto twasonje kugura gushaka koma k'abana. Umva telefone irasonye, njya mama sameza ataraza. Mama ari aho, nukuri arashima Imana nubwo ashaje nta kibazo, ariko Yewe, mperuka mu cyaro kera, dore twarahindutse, twarubatse, hari icyo Imana yakoze. Se ntubireba wowe? Ndi kubibona. Twebwe mu cyaro rero aha dufite ibibazo n'izuba n'iki. Natwe hano i Kigali hari ryinshi, ariko muzehe akanya nawe uramubona, nawe yarorohewe, ya ndwara y'umuvuduko yabaye igabanyutse. Yo, Imana ishimwe ihimbazwe. Reka ntabwo twapfukamiye ubusa. Mu ijuru hari Imana itabara, ikiza ivu Pfa kuyizera gusa izuba ukayiringira. ryapfuye. Twese mwebwe mu mujyi ko muba mutabura uko mubigenza, twebwe mu cyaro iyo utejeje, iyo warumbije ni ahantu hagomba. Wa muturanyi we ra aracyamuhagamye nka kera? Ahagamye nk'ibuye ahubwo. Ah, niwe mana se. Karibu muzehe. Yego, mwakoze. Umeze ute se? Ndaho. Ese wari hafi? Nari ndi hafi. Ni Jori? Jori yadusuye. Jori, uraho? Uraho muzehe. Komera, komera. Iminsi myinshi. Jori, werekana. Uraho muzehe. Utwitaho cyane. Wanyu muraho? Turaho mu cyaro. Akaboko kongeye karagwa. Haraguye. Imana ishimwe pe. Himbazwe. Narwaye akaguru. Barabibwiye n'impamvu nanjye nari kureba ko ako kaguru kawe. Merana, Merana! Karame. Arumva se? Nzanira agatebe nicare na muzehe na mwene mama tuganire. Muzehe wamubonye ejo joro? Namubonye Jori. Murumuna wanjye. Utwitayeho rwose. Imana bambwiye ko urwaye akaguru, ndavuga ngo reka nze kugusura. Ariko karimo koroha. Ndashima Imana ubu ngubu. Nagiye kwa muganga mu tunini, ubu birimo koroha. Ubu ntabwo nakandagiraga. Biri hafi gutungana. Sawa mukobwa. Ndayicara. Rero Iwacu mu cyaro turaho. Mu cyaro akavura karagwa nta kibazo. Haraguye pe. Ubu mwinjiriza hybride. Twejeje ikawa, turejeje, turi gusarura nta kibazo. Uretse ko habayemo akantu ko mu cyaro, nawe urabizi ko. Ariko se ejo muke muzehe Karame. wamenye ko sitani wawe yaje? Sitani sumvikana. Bobu bagiye kuza. Bobu? Sitani wawe yaje. Bobu, babu niwe uta sitani se? None se ni iki? Ntabwo ari Bobu, ari sitani. Ariko mushobora kuba iwanyu baratanze uriya mwana. Oya, ahubwo wagira ngo waravangiwe. Umwana wanjye niwe wita sitani. Ari mu nzira araje, reka tubitege amaso, ageze hafi. Umwana wabyaye, umwana nibyariye, ukamwita sitani? Reka tubyihorere, tutube imbere ya Joro, reka mukanyura mubona. Oya rwose, ujye umenya amagambo meza y'ikinyabupfura. Ngomba baramubyeyi. Nuko urakoze. Nuko Jori, mfite amatsiko yo kumenya rero mwaje kuva Nyakubahwa se. Baza ibi bigendanye n'iterambere ry'igihugu. Urabona iyi nzu ni iyacu, ngera madamu n'umuryango wacu. Kubibona pe. Twarubatse. Mwarivuguruye. Twarahavuguruye rwose, Imana yakoze. Reka ndebe ntuza muzehe. Karame. Wabwira Suwede akajya gushaka, akajya guhamagara Kanzayire umuturanyi wacu akaza. Ntabwo urabwira abaturanyi se? Oya, nimumuhamagara. Suwede, Suwede! Nta baturanyi babwiye se? Sindabahamagara. Ntabwo twakwiharira ibyishimo twenyine, bahamagara abaturanyi. Ibyo ni byo byiza. Kahamagare Kanzayire. Tugere muramu wacu, twishimane nawe, abaturanyi twishime ubwo ari umwana wanjye yaje. Shimye cyane, Imana igira ubuntu kabisa. Yari yarabaye ikirara, yarabuze. Kanzayire, uri aho? Wajya wumva amakuru Yesu bavuga ngo ashimwe. Umwana yarabuze, umwana wacu yarabuze. Yego, umwana Kanzayire, wanjye. ko mfite umushyitsi, uraza kunsura, ko mfite abashyitsi mu kanya? Cyangwa umwana wanjye akaza. Hanyuma y'iminota 30. Sawa mama, Imana ikurinde, sawa. Akomeye ko ari buze. Araje. Imana ishimwe. Suwede, Suwede! Kandi barumva mubyeyi wa Jori. Asanga bari no mu maso. Suwede yarangagara, izi birasigaye afite siramuheruka. Suwede! Karame. Ngwino, jya gukingurira hano igipangu z'umuntu uko maguru utaye. Jori yadusuye. Ariko si wa mwana. Uraho. Ariko amahoro narashye wa mwana, uko ujya gukora porotari ariko. Sinari kuza n'abandi. Kandi umaze kumbyimbana. Aha, yewe byakaze, byakaze. Aha ajya gukingura wasanga aje, dore yadutesheje umutwe. Afungurira umwana w'abandi. Rose we. Muraho. Narangize ngo nirwo ruje aduhangayikishije. Harya ubwo sahara ko mbona cyabaye nka data, mbona bashyizeho amatafari se n'urupangu. Haleluya. Uyasaba. Mama, ngwino urebe. Ngwino urebe umuhungu wawe. Ngwino urebe. Ha. Ngwino urebe. Ha. Ngwino urebe, ngwino urebe. Eh. Ha. Ngo dutegure duteke tugire iki? Do. Karame. Dore yewe do. Ngwino urebe ma, ngwino Bimeze urebe. bite bro? Ngwino urebe. Salamu. Ah, yewe. Bimeze bite? Meze sa. Mu izina rya Yesu mfite imbaraga n'ubutware. Waba i Kigali do. Ara, uyu ni umuremyi. Aba i Kigali. Data we. Abiki aha WhatsApp na WhatsApp Murebere, muzehe, muzehe ukuri. Aha badutesheje umutwe ngo bavuye i Kigali, avuye i Kigali. Mama yavuze ngo ni star. Mu izina rya Yesu. Ah, ah, Hello. Kigali ya Uyu yaragiye mu ntara gusura famiye. umuntu wambaye utya n'uw'i Kigali. Bakerema nibava ku shanse bakanyura aho ngaho kuri ofisi, ubwire manager abasinyire 6 miliyoni. 6 miliyoni. Yaba ari umukino 6. Hanyuma bariya engineering ndayabaha kuri telefone nta kibazo. 6 miliyoni. Sawa sawa sawa. Ewe. Vipi vipi, habaye iki hano kumutungana? Oya nta kibazo ariko nta kibazo. Mami, meze bite? Nta kibazo kabisa. Yesu na Bikira Mariya. 6 miliyoni si yazikuye he? Wa mwana. Reka ajye kumuzanira intebe. Reka muzanire intebe. Araduha da. Mami, ba bro bimekomera cyane. Izina rya Yesu. Bro, mami. Bro, Uvuye he mwa? Uvuye i Kigali? mimi ni Bobo, eh? Aya masogisi ameze wagira ngo ni ihembe ryawe uzorifata. Izo nkweto zivanye nduba se? Bimeze. Izina rya Yesu mwa. What's happening? Toka sitani. Kwa Yesu Nazareti. Bro. Ngo mwana, ukanzaye ndebera kanzaye. Hey, Urumva? komera komera. Mwana wa. Yego yego. Wizeye ubusa. Imana ishimwe. Maze niba wabwiye Ntabwo badufata cyane ngo bavuge amagambo menshi. Ndabona rwanda cyane. Ndabona cyane. Hip hop Kigali, eh? Ayi wowe. Uvuye nduba niho wabaga. Mami, vipi kufikia? Nyoko nyoko nyoko. Speak speak cyane. What? Reka nkuzanire intebe akira wicare. Yicaye nande se? Akira. Mami, what's happening? Murebera agafanta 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 mami, eh? Mama ashaka agafanta, eh? Mfite amasaka yanjye ntabwo amafaranga akeneye. Ukavuga urundi rurimi se. Ah, ni umurembetsi. Ushaka umusemuzi. Uyu ni umujura. Ariko rero ugenda Umuntu we arataha mu rugo agataha back home mukavuga, eh, what's happening? Suwede we. Suwede we. Suwede. Ushaka akazi, ushaka akazi. Waratwaye inda, eh? Suwede. Why? Nazi we. Ukuntu usa. Amatarata nta biyo birimo. Nawe ndebera. Amatarata nta kiyo kirimo ariko amazinzwe narushye koko. Ha? Ubwanwa wagira ngo zinywe ifu y'ubugari. Ndebera nawe. Inzara ni nk'iz'abarembetsi. Kigali mama. Inkweto azivanye muri nduba. Ese mwa ipantaro zaracitsemo hagati ariko mana urihangana koko. Nawe ndebera, Yewe nawe yewe ndebera. yewe yego Bikira Mariya wo ku Nyundo. Ntunkoreho. Ntunkoreho. No mu nzu wanjye ntabwo uyinjiramo wa ntura. Ase bro, mwinjiriwe n'iki nawe? Eh? Oya. Murubaka no mu mutwe bigahinduka. Ariko se reka nkubaze ubundi Kigali ko nayikandagiyemo, ubundi Kigali ubahe? Tubwire, ubahe? Ubahe muri Kigali? Ntahazi. Kigali. Ah, umujura ara. Kigali rero so mfiteyo akazi ngenda ncamo. Wait. Mfite akazi, ndi umu engineering. Ngenda nyura hose ndeba amazu nubakisha, so 1000000 n'iz'abakozi. Ayo, uwo ni umutungo. Ubahe nyine, ubahe muri Kigali. So naguze amazu rero ndubaka. Ubu tuvugana saa izi ngizi sigaye narubatse iryiriya za Rusororo. Jesus! What's happening? Happening, muze abantu bawe ko mbona bagiye, bigenze bite? Harya wabuze ngo wubatse hehe? Ntabwo ari igitangaza muze, nubatse Rusororo. Rusororo, ashwi, ubanza ari umuzimu waduteye. Reka nanjye nigendere. Ubundi se mwari muzi ngo muzaguma mu rugo mwenyine, njye kwicwa n'agahinda mu mijyi mu biraro gusa? Turarubanamo.